tariki ya 13 werurwe umwaka wa 2023 mu karere ka Gisagara hizirijwe umunsi wahariwe imboneza mikurire y'abana bato. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe imikurire no kurengera umwana Mutoni Gatsinzi Nadine yibukije ababyeyi uruhare rwabo mu kongera imboneza mikurire zujuje ibisabwa kwita ku mikurire, imirire, isuku ndetse n'imibereho y'abana muri rusange. Nibyo Gisagara yateye intambwe, ariko nk'uko amagana ushakashatsi bwa byerekanye iracyari mu turere navuga tukiri inyuma. Ngira ngo nayo impamvu nimwe yatumye tuza hano ni ukugira ngo tunabatere n'izo bitugu, kuko hari iyo bamaze kugeraho yego, ariko mwabonye ko akirimo ikibazo cy'isuku. Ngira ngo mwakibonye isuku mu ngo mbonezamikurire yari kwigaragara, wenda nuko basanzwe babayeho, nukomeza gukorana cyane kongera isuku, kuko isuku ni isoko y'ubuzima turabivuga. Niyo tuvuga kurwanya imirire mibi n'igwingira, ikintu cyitwa isuku ni ikintu gikomeye, kuko ibyo waha umwana wose ufite isuku nke biyirirwa na za nzoka afite mu nda, we ntibimugereho. Rwose ikintu cy'isuku ni ngombwa cyane. Ikindi ni ukurushaho gukurikirana ingo mbonezamikurire aho ziri, tukareba uko zikora, tukadusuzuma nayo isuku yaramutwe tumaze kuvugaho mu kanya na serivisi batanga, ariko no kubakurikirana no kubatera ingabo mu bitugu. Ukaba umubyeyi niba afunguye urugo, niba ababyeyi bemeye kwitanga, ifoko n'umuyobozi nawe aza akabareba akabakurikirana, naho wenda akarere kadashoboye n'ubwo buvugizi bukatugeraho ku rwego rw'igihugu tukaza tukareba. So, icyo cyo gukurikirana ni ikintu gikomeye, isuku gukurikirana, ariko cyane nanone gukomeza gushyira ingufu cyane kurwanya imirire mibi n'igwingira mu bana. Iki kibazo tuzakemura gute? Insimbura mu byizi nibyo ababyeyi benshi babigarukaho, natwe turabizi to tubanakora nuko dushoboye ko yabasha kuboneka aho itari. Ariko nanone umuntu akaba yavuga ati haraho hari nk'ingero nziza dufite cyane nko muri Nyagatare ndasi hano, aho twasanze ababyeyi nanone barazishatsemo bakavuga bati twebwe mu rugo mbonezamikorere rwacu rwo mu mudugudu, kuko wenda tudafite n'uwo mwanya wo wenda dufite n'ibindi dukora, bagashaka umurezi bakamuhemba agafata abana. Ari navuga ngo ari byo bo bikoreye ubu bwabo muri Nyabihu, naho twarabibonye aho bavuze bati tugiye gukora ikimina tubashe gushaka nurera abana. Cyakora insimbura mu byizi zo ziratekerezwaho zishita shora kwari n'amafaranga, ntago ari ngombwa kubiba amafaranga. Turatekereza kuba twareba ese urugo dushobora kuba twaruha nk'inka, inka igafasha urwo rugo, igafasha abo bana. Ese twabafasha tugahurira hamwe tukaba nk'ababyeyi bari mu ya komite y'ababyeyi, tukaba twabafasha kuba bagira ikimina tukabunganira ibintu nk'ibyo, ariko none bibavuyemo cyane cyane. Ariko no gukomeza kuzishaka mu buryo navuga bwagutse, kuko ingomoneza mikurire ntago dushaka, wenda ko ni byiza ko ziri mu ngo z'abaturage, ariko dufite n'icyerekezo yuko zavano twajya no kubaka, twakubaka izimeze neza, tugashaka n'abarezi b'abana babyigiye bakaba banahembwa. Ariko ubwo ni urugendo, ni urugendo turimo igihe uyu munsi tukiri mu ngo z'abaturage zibemeye gufungura. Icyo turebaho cyane ni ukureba ngo ese nitujya kubaha insimbura mu byiza turayibaha meze gute mu bushobozi bwa leta, ariko n'ubushobozi bw'abaturage dufatanyije. Guverineri w'intara y'Amajyepfo Madamu Kayitesi Alice yashimiye ababyeyi batanze ingo zabo ngo zikoreremo ingombonezamikurire, nawe yibutsa ababyeyi ko uruhare runini ari urwabo mu kwita kuri izi ngo ndetse n'uburere bw'abana. Kuba rero twizihije uyu munsi tugahura n'abafatanyabikorwa bose, tugahura n'ababyeyi, tugahura n'abana, ni ubutumwa bwiza bwatanzwe, ariko kandi biza no kudufasha ubwo twabitangije twawizihije ku rwego rw'intara, biraza no kudufasha nk'uko twabyiyemeje ko nibura buri karere kazajya gakora uyu munsi nibura kabiri mu mwaka kakisuzuma. Haracyarimo ibyuho byinshi. Ubundi dutangira izi ngo mbonezamikurire zibera mu ngo home based cities zose zari iz'ababyeyi, yari initiative y'ababyeyi. Ariko wanareba ukabona ntabwo bikwiriye kuba umutwaro ku mubyeyi, kuko ubundi yajyanaga umwana mu kazi ke ka buri kanya ka buri munsi, guhinga, gucuruza, bigatuma umwana abura uburere, umwana ntabonere ifunguro ku gihe, ariko n'umubyeyi nawe ka kazi ntagakora uko bikwiriye. Niho rero hatangiriye igitekerezo cy'uko ababyeyi b'ubwabo bishakamo ubushobozi, ariko bakumva ko bagomba no kugira uruhare. Leta rero igenda itwunganira ndetse n'abandi bafatanyabikorwa by'umwihariko Imbuto Foundation mu kugenda badufasha, by'umwihariko mu kuduhugurira ba care giver, abantu birirwana n'ababana kugira ngo nibura abana bahe uburere bukwiriye. Uko ubushobozi bwagiye buboneka, harimo aho ushobora kwirirwana n'abana abona insimbura mu byizi, ahandi akabona igikoma, ariko ibiri rusange nk'amata, igikoma,
ingo nyinshi turazibaha turabaha aho umufatanyabikorwa umwari ntago tujyana yundi kugira ngo dusaranganye mu mushyikirano umukuru w'igihugu yanenze bamwe mu bayobozi batita ku nshingano zabo uko bikwiye ugasanga abana bo mu duce bayoboye baragwingiye cyangwa bafite ikibazo kimirire mibi nyuma y'iriya nama y'umushyikirano n'iziye ngamba mu by'ukuri mwafashe murakoze hari ingamba zari zisanzwe ariko harimo nizo twongera muzo twongera harimo ibi byo kongera kwisuzuma nka ICD dukoramo uyu munsi ngaruka mwaka ariko twavuze ngo nakozwe kabiri mu kwezi wadufasha kurushaho ariko ikindi gikomeye ni ukurushaho kwegera umuryango nyarwanda hari uruhare rukomeye cyane rw'umubyeyi mu burere bw'umwana no mu byo tukora byose kuko n'ubundi nubwo umwana yirirwa mu rugo mboneza mikuru ariko ataha mu muryango rero imbaraga twazishyize cyane mu bukangurambaga ariko no gukurikirana ko ibihari bikora neza kugira ngo tumenye zango mboneza mikuru ubundi zirakora neza ibigomba gutangirwamo package umwana agomba kuboneramo yayibonye ariko no gukomeza gukurikirana ko gahunda zindi za leta zagenewe abatishoboye mu kubafasha guhangana n'iki kibazo kimirire mibi ndetse n'igwingira naso zubahirizwa uko zikwiriye umuyobozi w'akarere ka Gisagara bwana Rutawuringo Jerome yagaragaje ko muri ako karere hari ingomboneza mikurire zikorera mu ngo zatoranijwe zigera ku 2,272 zikorera hafi y'abaturage ni ingo 12 nawe zikorera ku bigo by'amashuri ni 74 abana barererwa muri izo ngo bari hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 tu abakobwa ni 21,837 naho abahungu ni 19,616 yakomeje avuga ko hakenewe ubushobozi bwo kubaka urugo mbonezamikurire rw'icyitegererezo muri aka karere dore ko kugeza ubu nta ruhare yavuze kandi ko hakenewe gushyirwa imbaraga mu bikorwa remezo by'amazi hanakenewe ubushobozi bw'amafaranga yo kugaburira abana bo mu ngo mbonezamikurire zikorera mu ngo ndetse no gufasha abarezi kubona insimbura mu byiza